Kumpamagara niryamiye. Urambwiye ngo ndagushaka. Ngo nishaka ngo nywe nk'imodoka ishaje ya Daihatsu. Ubundi urashaje. Ntabwo ari sawa. Ugomba kunywa nyine nk'ibintu bishaje, sibyo? Urashaje. Ntari bakoze. Mbabwira ikintu wampamagariye nigendere. None se James arishyura, None ari urashaka ngo ngende nishyure gukina. fagitire? Ndayishyura se kuko? Ushaka kugira, sibyo? Njye ndabona wagira ngo ni comedy murimo cyangwa filime, simbizi, kuko njye ndabizi neza. Nanjye ntabwo njya nka pasoko wagiye se? Ikibazo mfitanye nawe wowe. Ntabwo nasinze ariko. Ninde wasinze hano? None se ndabizi ko neza Mishu atajya Ese watumije Mishu inzoga? avugisha ukuri. Watumije inzoga ngo ari bayikwishyura? Njye Mishu ampamagaye kugira ngo twumvikane, nanjye mpaguruke. Mishu ntabwo avugisha ukuri. James. Iki kibazo? Ikibazo ni icy'uyu nguyu kandi inshuti yanjye. Nimba ari inshuti yawe. None se ko mbona ukuntu ari gusimba None kuri kumusiga aha ngaha? Yewe insiga James, yewe bagiye arankumbuje nari. Uri kunyitambika imbere se? Ibi ni Shaka byihuse. James, imikino ntabwo ibaho. Dondorera ni uku umuntu umeze gutya nakubahuka. None kuri gusiga umuntu aha ngaha ari wamuzanye, yewe sinkuzi kandi nanjye ntabwo nzi, njye nazanywe n'inshuti yanjye. Bora. Polisi, ibintu byawe. Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye komorwa, genda ubarebe wumva uburyohe. Cheers. How are you? Namenetse umutwe w'ibintu byose wanguriye koko. Si ibintu byose n'ubaze kubinywa byose birangije? Wamvangavangiye ko nawe washakaga nsinde pe. Yego, ugomba gusinda. Umaze iminsi uvuga ngo urashaka gusinda, niyo mpamvu Ndataha. ugomba gusinda ndagute n'ibirenge cyangwa uko waje. None se? Sawa. Ibintu ni fresh? Fresh. Niyo mpamvu ngiye mu diaspora, aranyandikiye, reka mubwize ukuri. Aranyandikiye arambwira ngo ewa nasi ntiyaguhamagaye ejo bundi. Muri diaspora se bajya Arambwira bampamagara. Arambwira ngo byose rwose uriya mukobwa wakiniranye na mama ndamushaka ibiseke. Aya mafaranga ubona rero, ibi bintu byose byaguzwe naturuka kuri we. Niwe wafashe umwanzuro wo kunsindisha? Ntabwo ari ikofi yanjye. Okay. Tukimenye, mbikubwiye hakiri kare, ntabwo mba nkunda kwiyemera mvuge ngo ni njyewe wakubise hasi. Ubwo amafaranga ariko arahari. Eh? Ubwo umudiaspora yamennyemo urama nayo gucyura, sibyo? Iki? Soma yo gucyura sigira. Yo gucyura? Igiwe. Ucyura ujya nahise? Mu rugo jewe ndanywa se gusa. Njye yambwiye ngo ubanze utege amatwi wumve, sibyo? Yambwiye ngo uriya muntu ugenda mufate umusohokane, uri kunyumva neza? Umujyane mugure akantu, umubwire ibyo ndi bukubwire, uri butege n'amatwi. Yanyoheje message aha ngaha. Nyereka ndebe. Aho yava isigaho byihurije. Anyeretse. Ndagusomera. Nkareba. Yambwiye ngo ubwire uriya mukobwa mwakoranye ngo umwita ngo ni Mike, yanditse Mike kandi ni Mishu. Mishu bimubwire, hita umwandikira ko nitwa Mishu ngiye. Uzabimubwira. Mishu. Njye nta mwanya tubifitiye. Mumubwire ngo guturuka hehe muri Canada ndamukunda, ngo kandi nimba yifuza ko twavugana umuhereze nimero zanjye, ngo ariko mbere ya byose ngiye kubanza mwohereze $100. Nangahe mu manyarwanda? Ese bose biri nko mu 140. Ni 50,000. Urabeshya. Ni 50,000. Oya. Nangahe nimbuze? Oya. Idolari rivunja gute? Idolari? $100. Arimo Nangahe mu menshi. manyarwanda? Nangahe? Arimo menshi. Nangahe nyine yakubi? Ntabwo mbizi ko ari. Yabizi. Ubwo ni ibihumbi bingahe ibyo? Oya, ntabwo ariyo yonyine, urashaka kundya pe. Nyine idolari rivunja angahe? Nibyo ndimo kubaza. Nese ndatahira inzoga gusa ariko? None ko aribyo bamwe mu musohoka byo kuvuga ngo umva wowe, ako nta mubiri w'injiji rero. Ariko iyi ngiyi ndayitaha. Ayohereje. Ndabona. Ayohereje n'ayo kugusohokana. Ndabona icyuze Banza kandi narangiye pe. Banza unyumva, ayohereje James, narangiye. Ayohereje nako gusohokana, sibyo? Ibyo kuvuga ngo ndaguha ntabwo birimo, ahubwo wumva nkubwire, ugomba nyine gufata nimero ze ukamwandikira. Ntugomba kwandikira, nako yambwiye ngo nze kuguha nimero, kumuha nimero zawe, wowe uraza kumwandikira, ibindi ni ibyanyu. Ubundi aha ngaha njye ni nko kukugirira impuhwe kuba nakugurira ibintu byose, muranyumva? Nta kibazo. Wowe nywa. Ariko ubundi Nywa utegereze na komande, ibindi ubyihorere. Rero njyewe ubundi bari abantu batinze pe, abantu bakusesereve se. Wowe wansohoka, ntabwo uri gukurikiza nibura ko nshonje. Iyo ushonje nyine tegereza nyine komande iboneke, ibyo birimo ni ibiki, byihorere. Umva mubwire rero ni deal. Uriya mu diaspora yohereza amafaranga, nimba ari amayero 500, nako amadolari 500, harimo angahe yanjye? Ariko bundi kakubwira cyane, si yawe, siyo najeho. Niba ari Bakambona. iyanjye. Indi ufata ayo ushaka. Nimba warayijeho bakakubona nyine, ibintu ni ukumvikana hakiri kare. Ngomba gufata ahangahe muri bazaguha, ariko nta mpamvu nayo n'ubundi naba mbyivanze. Ndarushye, ndananiwe pe. Urifuza iki kindi? Nshaka gutaha, ariko ntabwo naha nariye inkoko. Nyine siko mbona byatinze kuza, reka kanze mbaza uko bigeze. Abagare mushuti twinywere imboga zibona abana. Ntabwo nanywa njyenyine gusa, amafaranga yamenetse, abadiyasipora badutayemo. Genda mwishuri mu kazi. Ndazinywa, nzinywe, ndazinywa. Ntabwo ubu koko bora wanyitabye, Ibaza ambwiye ko yazirayemo, namwica, nakwica wanshinze. Ntabwo wanyitabye bo. Aka gashinzi nakojya bakarandoze, nta wundi muntu mba nshaka guhamagara kandi avanze, ndapfuye mwene muzehe. Ararangiye akabora arakanywa, rega bora aranyitaba se, bora gute yakwanga kwitaba misho? Simba nazinywa njyenyine, naze tuyamarayo mu diaspora bo. Oh, mumbe be biti uranzi iyo nasetse kiba cyabaye we. Mbabarira, mbabarira, umva, sumakanire, sumakanire, genda shaka uzi hano umudiaspora yamennyemo ibiceri. Mbabarira, ngwino dusangire sha. Ese aha oya, umva nkubwire, amatike ni ayanjye, nako ni ayacu nagarinjye. Ikindi kandi noneho kigeretse, urarya unywe, urataha wavamvaye. Mbabarira, tebuka. Tebuka shu, tebuka, ndagukunda. Umva, vaya kabeza, kabeza hamwe hamwe wigeze kunsanga cya gihe. Tebuka, tebuka, mbabarira, reka nyohereze mani si icyatanu. Ntabwo barayama wa kibuga we. Tebuka, tebuka wowe, ndirwa nanayishyura ubu uhageze. Sawa, meze nabi bo, tebuka. Njye ntabwo nanywa ngiye nyine, ndagufite njye nywa inzoga ngiye nyine. Ubu diaspora yaguze, turazinywa mpaka buke. Biraje, biraje. None se ariko kuzana agatebe, okay, kandi Zana agatebe mo bébé chéri. Ibi byose we? Ariko wabonye best? Mbese wese yamubonye n'icyuki, ameze neza. Best, best, best. Ariko ni na best tujya dukorana mu kazi. Cyangwa se wayibonye se? Kumbe ni uyu. Okay, none se ibisho ibi byose kuri wowe yewe yawe? Nanyoye guhera mu gitondo kugeza saa yisi. Urumva? Ese basi wariye? Aka gasi ahangaha, ndarya, ndarya. Zero ko nyine utatse. Ndarya, ndarya. Best wese bamwita gute? Muri bakuru muvuga. Okay, nitwa Bora. Mwe babita bande? Tujya tubumva ariko ntabwo izina tuzi. Ese ubundi uyu nguyu ni nde? Yitwa Boro. Uyu nguyu yatambukaga ni inshuti, ndavuga n'ubundi naze tunisanire. Biryoha bisangiwe. Boro. Ahubwo se mbwira mwana wanjye. Biryoha bisangiwe. Oh, none se mbwira, none se nta musore ubera aho ngaho se, ko nanjye numva cyaka kinyishe? Abana bari hano nabo bakunda inkumi, dore bahagaze. Utakunze inkumi wakunda iki ngo? Se Mbwira. Ndakora iki kugira ngo bundi uranywa iki? Amafaranga si ikibazo, ayo yose wita. Oya se. Ntabwo naguhamagarira ubufu baby. Ndakuzi, wenda kuzi pe. Okay, reba chéri wanjye. Zino. Ubu mu buzima ikintu turi mu rukundo cyo kunywa nyine nko nkumva kageze ku mutima fresh cyane, ikintu ni kamera kunda ko mwumva kageze ku mutima ngo ati wow. Ariko wowe nta cyabuze iyo ubona Ese bayizanye? Reba icyo mpiritse, reba icyo ngiye kunywa akiki. Ahubwo njye Tahana singiye gupfa mwene cyari. Iyi ni after party, iyi ni after party. Shaka dupfe n'ubundi, gupfa ni rimwe, kuvuka ni Si rimwe. Byose ahubwo se mubabwire, umva icyaka kiranyishe. Mugire vuba vuba, ni kamino gusa chéri, niko ndi Rwose mu rukundo nawe. Majera mwuka afite shaka ukuro. None se umuseriveri ari hehe? Cyagende nyizanire ngiye rwose, mva ndi sober. Jya kuyizana ubundi uramba. Reka mbwire. Shit, n'umudamu nawe. twazanye. Okay, njye kajya kuyizanira. Genda. Ndaje uganire na best friend, ndaje ko njye ndashaka kunywa pe. Kandi ugabanye utugambo. Humura, humura, humura ko nawe urabizi. Chéri, kankubwira. Bwashira none. Se kuri kunuka rero, njyewe nimba nanyoye wandetse nkisanzura nkishima. Urisanzura kuri nde se? Mishu. Urasinze moto. Nta kibazo, ndi kwibuka. Musinzi mugenzi. Umuseriveri wangaha bitibye nta kirahure, nta ki. We Mana yanjye, njye akira nguhe iki? Icyo ngicyo se. Kubita shoti. Ukunda ishoti? Mishu, ndakuzi ishoti yawe aya wiretse. Humura, njye n'ubundi Udenyo. Humura, n'ubundi njyewe nanywesha icupa, subizi se. Ndi gukumara ujya bo, turi abasirimu utasebye iruhande rwa best. Ase seriveri ari Aho kwe? yo ushyira. Mbabara ajya kubareba, genda basi ukizanira. Kiri kunsirisa kwe. Wowe. Icyo ngicyo se? Ikihe jesi ubu nanywa shoti? Ariko n'ubundi turi abashuti, zana ndagufasha, zamufashe dushiremo, turi abashuti, ntugire ikibazo. Wohereye se? Mbega umunsi mwiza mu diaspora! Harya ngo yitwa nde mu diaspora? Anshyiremo. Mu diaspora wampaye amafaranga yanjye yampingurire bora atuje. Ahubwo se mbwiza ukuri. Ni umuzungu. Oya, akira. Njye afite amafaranga, afite amafaranga, afite imbwa yayo. Naho ngo nabwo tunataha ni ukurara muri appartement y'inyenyeri nk'eshanu, kurya agafi. Ako bo. Buriya kambwiza ukuri, nsigaye nkunda kurya agafi. Nta nshuti Agakoko. yawe. Subizi se iwanjye ukuntu mba meze? Nta nshuti yawe ufite ya hafi nk'ukuntu njye ufite, nk'ukuntu ngo ufite, ntayo ufite ngo uyihamagare nayo ize. Aya nshuti yawe rero turafitanye njye nawe, ese subizi koko? Nakize. Ariko nawe rero cheers, best wa mishu, ko watuje se? Cheers, nabirenze, akira shu, cheers. Ntabwo akunda kuvuga. Kubera? Ubu mureba aba abashashetse. Uno musi niwo nishimye kumva umudiaspora ngo yamennyemo akantu. Oh. Njyewe ubundi ukuntu bimeze, numva njyewe najya kubona mbura telefone irasona iryamisha, mpamagawe nande n'uyu ati ni akazi. Uri kumva dusigare tuyavuga, n'ubundi ari kuturushya. Mbese byagenze ko bebe wamenyeho amafaranga yawe? Wa musore ko mbona ari bogari, ari mwiza, kukiyemera cyane. Ariko waje kureba abasore cyangwa waje kureba amafaranga no kuba? Ariko aya Inzu Nyine yawe ikibazo. Ubundi inzu yawe yishyurwa ngahe ngo bite? Si 500 se? Oya nawe bora, ayo ni menshi. Kubizi kandi Ako muri appartement. Ako ngiye nawe nakwishyurira wenda nka 50 cyangwa Mbwira. 100. Ambwira nyine se atuye he? Rega bamenyemo. Atuye he nyine? Uwuhe se? Wowe cyangwa Mwaka mbona cyara. yigize uwa danger nyine kandi ni bogari. Iyi cipare ngewe nigize nyibwira ngera kuvuga kuri uyu muntu, mwihorere, inywa inywa. Okay, oya, reka nzisa ndamukunda. Okay, ngo nyibwire. Ngo ufite utugambo be kandi njye uranjise. Abo nyine nagira ngo umenye ko nabonaga ari kwirata, ese nta nubwo na ko turi inshuti, nta nubwo nanamenya yuko nyine umuntu mu inshuti yawe kuko dusangira buri kimwe he? Nawe wasanga araguye. Mbabarira, mbabarira, njye ntabwo navamo. None se Uyu ni boss, boss ni boss, boss mu kazi. Ntabwo ari ukwirata, aritonda. Ese Wanyoye umunsi, wanyoye. Ndanyweye. Kubita shoti. Ni boss wawe? Ni boss wawe. Kuko ni bogari. Ah. Sinzi kuko kweli. Okay, ngo nyibwirana amafaranga yava ko nyine ndi kugenda ntera akajisho nuko ari kwirata. Ndanabiretse. Ari Ndanabiretse, nimba wakunze boss. Ntabwo Ndabiretse. nakunze ko chéri wanjye. Umva se. Njye nta ndi chéri wawe. Njye reka, njye niba ari ikintu nanga muri buno buzima njye bwanjye mbayemo, ubu umukobwa ndagutumiye, gutoranyije mu mabici yose. Akora bizi yuko njye nari bitch, turi inshuti yanjye, uri inshuti yanjye. Okay, ngaho mwa No. Ngo tubyibara ko chéri, cheers rero, ndi tubireke. Akira shu. Ko ushobora kuba wabaye. Ase wariye mishu. Wambwiriye ari he? Muhamagare mu Akira tum, akira, akira, akira. Akira cheers nyine, tuze tuvugane tutwishyure. Nta birahure mugira hano. Cheers. Mwanezerewe se? Basi cheers. Bora cheers. Mbega umunsi mwiza, umunsi mwiza. Uyu ni umunsi. Turirimbe. Kaye. Abavandimwe bacu. Neza roroga ndibara mugiye kuntera. Oya, none kurushinga. Mishu yarushinze. Nande se? Umugisha n'umudiaspora. Ariko usaze biti. Umu diaspora, ariko Imana nayisabye umu diaspora. Ariko abadiaspora mwakunda iki? Diaspora. Ariko ufite impamvu da, uri mukuri. Nk'iki se? Uri mukuri. Ariko njye nkivuka mu ndeba narahezaga iwe mu diaspora. Bifuje kurushinga n'umudiaspora. Diaspora mishu. Nongerere ishyari, nongerere ishyari. Ubizi se mukandi. Agashyari k'abakobwa. Shambe kambwiza ukuri mishu. Ako nta shyari. Nta shyari urabizi. Rero Ewa, Ariko ufite amagambo menshi ushaka kutubwira cyane, uyu uyafite. Mu bigaragara. Genda cyari kumusha. Oya, ki fundi ki? After party. Se nijoro utangiye Ariko umukobwa wawe kunsindisha. wabasha gukora umusirimu, aba azi inzoga zigezweho. Akongataye mu Ushobora kubona Mu umusirimu. diaspora. Ushobora kuba afite amafaranga menshi. Oya, amafaranga se, amafaranga azaba se? Ko nta kuntu wambwira ngo Amafaranga arahari. nta kuntu Kera wambwira ngo Kera uratumiza ikintu nta Ndayafite. mafaranga. Kera azaza, Banza chéri. unyumve. Nta kuntu wambwira ngo uratumiza ikintu nta mafaranga ufite, ntabwo bibaho. Kera azaza arahari, ntugire ikibazo. Oya, mu diaspora amenyemo se? Mishu, amafaranga ari kuri wowe, waye phone gutya iri kubirabira, amafaranga ari kugenda amanuka. Icy'ingenzi si ukunywa no kurya. It's okay. Urambaza iki? Ni fagitire. Yatubona. I don't mind for facture, ni gutyo babivuga. Njyewe ntabwo ndi kureba wandebe njyewe Iki? Iyo namaze kunywa. 150 byonyine. Ibibazo ntabwo ibiryo birihe igihe twatumiye? Wa mugani igihe babitumiye biri he? Ndi kubibona. Angahe? Ni 150, ndabona 50. 150. None si ibiryo? Ni make, ni make. Ibiryo si biri he? Uretse nkubwire, hari urundi rucupa rumeze gutya bajyanye. Karari. Hari ibindi banduye ubusu aya yonyine. Hano rero barahendura, humura nyine ni ukwishyura. Yego. Ufashe. Saya nta kibazo turavuga. Mishu nagagiye baragiye kwiga Twasize umuntu uterura ibintu byose na phone agaterura. Mishu, ujye umenya ubwenge. Yakomeje kunsiga yitaba. Mishu, no yaba yitabaga ariko ntabwo yanduriye. Reba ibintu byose yabyanduye, ntabwo uri kubibona? Fagitire iraje ati yandura, aragenda kandi yabiguhereje. Mishu, nyamara twajya kumureba. Uyu ni umunsi wo kubeshya se? Reba fagitire yashyize aha ngaha, aragenda. Yambwira. Reka abanze kuyishyura. Mishu, kanguka. Umusiporo yohereje. Yarebye kuri phone yawe se? Okay, ngombwa, reka tuze. Ntabwo ari iyanjye, ni iy'uriya muhungu. Haguruka aha ngaha, va mu mayira. Agenda kumurana. Kumureba si iki? Terasi. Noneho Akubwira. Biriya bintu byari byiza. Iyi fagitire. Ibi bintu ni Yesu wabikoze we, turanezerewe, ibi bintu ni byiza. Umuyaga utayitwara, shyira hano gutya uko, ariko dushyire imbere, shyira n'ubwo unareba neza, ariko fagitire ni make nkurikije ibintu nanyoye. None se urashaka ko ndaba bwa kabiri se? Useka ariko ko cyari ngize icyabaye. Ntumaze ntugire ikibazo. Ako njye narebye mu muburi. Nta kibazo. Ubundi rero akakubwira, ndi kubona ahaguruka umwanya ku mwanya, ntayame kuri phone, dusigare dusakamba hano hari amashambure meza, shyiriraho hano. Mushyire iki? Faranga. Yande? Mu diaspora. Diaspora nde? Diaspora Canada. Wa wundi muzabana. Ndakira, uyu ni umunsi mwiza w'abavandimwe bacu. Nishuwe no mu diaspora. Usaba wambaye neza umwanya uzakodesha. Umva, nzaba ndi umufiyuri imbere. Bo ubukwe utabujemo nawe. Urabizi ko inshuti yanjye ntabwo byabaye. Ntuyazabuze, gusa nshyiriraho ubukwe bw'umudiyasipora tuzabana, uyu wakwandikiye. Mushyire iki? Wanjye ndikimwe. Ngaho da, rero buri gihe urumva amasurprise ajya abaho. Ariko njye mbona nko ngiye kubona wagira ngo hari ukuntu muziranye muri gukina utuntu. Uyu muntu ushwana. Ako se we barumbwe akanongera isomero ntazabe. Ko mbona ukuntu muri kugenda muteraterana utuntu tw'udupapuro gutya mushyiramo. Aho ngaho. Arambonera. Ufite ikihe kibazo se? Ndabona muri Rwose gukina. Ko muri diaspora yohereje amafaranga, amafaranga ni ikivu, amafaranga ni nk'inda ku mutindi. Wowe si wabimbwiye sadoha? Amafaranga wose. Ahubwo ni benshi tuba tugiye kujya. Tujya i Rubavu. Kuki tugende ku mazi. Boss uri hano, si wambwiye inkuru ati subiremo. Jewe? Muri gukina iyo filime? Jewe nakoresha inkuru ngo umugenzi. Nta filime ari kwiki. Mbese mu maganda kuza gufinya tanga mu maganda ngo nze umbwire ibintu byuma kumbwira se, umbwira ibyo ushaka kumbwira nigende. Kuko igihe cyose mwahere muhura n'amacupa yose Iyo wayanyweye. Hari n'andi bajyanye. Iriya cyamamagara ahangaha ni icyendere wawe. Wenyine wanyweye. Mbese kuko Mbese ni fanta cyane bazo yanyweye. Ni fanta ya koka. Ibibazo nifunga. None se ibintu bihinduye isura rero, ngaho Icyo mbwira. wampamagariye? Nyine. Icyendere wowe. Nawe mbwira, uzi ko hari ibintu bikomeza kumva ukubona inzoga ziragiye. Njyewe ngende kukubaza, ndasimbutse pe. Njyewe wampamagaye aha. Njyewe naguhamagaye wowe? Si we wanyumvise umpamagara niryamiye. Urambwiye ngo ndagushaka. Ngo nishaka ngo ngwe nk'imodoka ishaje ya Dayihatsu. Ubundi urashaje, Ntabwo ari sawa. Ugomba kunywa nyine nk'ibintu bishaje, sibyo? Urashaje. Nari baguze. Mbabwira ikintu wampamagariye nigende. None se James arishyura, ari None njye nishyura gukina. Fagitire ndayishyura se uko? Bishoboka mugihe sibyo? Njyewe ndabona wagira ngo ni comedy murimo cyangwa filime, simbizi, kuko njye ndabizi neza yuko James kuri guhaha. Nanjye ntabwo njya nka bazoka agiye se. Ikibazo mfitanye nawe wowe. Ntabwo nasinze ariko. Ninde wasinze hano? None se ndabizi ko neza Mishu atajya Mbese watumije Mishu avugisha ukuri. Watumije inzoga ngo bari kwishyura. Njye Mishu ampamagaye None se kugira ngo twumvikane nanjye mpaguruke. Mishu ntabwo avugisha ukuri. James. Icyo kibazo. Ikibazo ni iki nguyu kandi inshuti yanjye? Nimba inshuti yawe. None se ko mbona ukuntu ukuntu ari gusimba None kuri kumusiga aha ngaha? Yewe insinda James. Njyewe bagiye arankumbuje nari Uri kunyitambika imbere se? Ibi ni Gushaka byihuse sigaho. James, ah, imikino ntabwo ibaho. Rondorera ni uku umuntu umeze gutya nakubahuka, nakubahuka. None kuri gusiga umuntu aha ngaha ari wa munsi, yewe nanjye sinkuzi kandi nanjye ntabwo nzi, njye nazanywe n'inshuti yanjye, sibyo? Bora. Nta kibazo cy'ibirenge, ubwo nanjye gukoresha kuri Mbabarira. Ntabwo, okay, ntabwo wamusigara. Nancy. Induru yavuga, induru yavuga n'ishuri. Ninde wishyura? Dore ukuntu umuntu uri gusiga ngo ameze gutya mwasangiye kuva kare. Yasangiye nanjye? We nawe ntabwo mbasanganye aha ngaha. Yiteretse ibintu se kandi urumva ngo ni umudiaspora, ngo nyine ngo yakorera. Yewe umudiaspora yohe. Ndabizi neza ko Mishu utababeshya ibintu byose, ntabwo Mishu yaza yiteretse zino nzoga. Ngazana amamagara mu diaspora zana tumugumu. Tubane papa, ntabwo mva. Nakubaha. Ntabwo uva. Oya, ntabwo avangange, ntabwo Ntabwo ukiri. Bo ntabwo rwanda ari mwe. Ntabwo ukiri njyewe yarazi arambwira sindi arangusha ngaturuka. Kugira ngo ubanze ukemure ikibazo cye byose wamusindisha imodoka. Nawe wishyira ibyo birenge byawe. Ibirenge ndi kubishyira ku nziza kuri kaburimbo, ariko iyi kaburimbo nayo ndi kubishyira, sibyo? Rekura. Jiri Mishu. Iki nawe. Wino hano witsinda nawe witsinda. Mishu urabizi neza ko njyewe Nayo mfite bo. Ese ubu ni gute ni inshuti yawe se cyane? Ninde? Umuntu utangiye kumva. Sinjye nkubwire ngo iki? Bosi wawe iki cyawe atangiye kwinjira gutya se si bibaho. Nawe wambwira umudiaspora yohereje amafaranga, ntabwo ncibwa ndishyurira. Basi mumenye ko muri abo bosi. Bose. Iyo mumenye ko muri abo bosi banyu nuko mufite abakozi banyu ngo mubandagaze gutya gusa umusize aha ngaha kandi Araguhamagaye ngo ngwino, niba naguhamagaye sinzi ibyo ari byo wari ufite kuba nawe. Njyewe ntabwo ko ari umu diaspora. Diaspora ni nde? Yohereje amafaranga. Yohereje. Diaspora ngo yohereje amafaranga, na hano mu kanya nsomeye message. Barayikwereka. Message iri he? Wese ntabwo mbonye uyerekana hano, uyerekeje. Ohereza. Umukobwa wawe wishyuye. Ohereza. Nishyura iki? Uyu mukobwa wawe wishyuye. Ohereza, ohereza hano amafaranga yo mu diaspora wanjye, yohereza. Mbona nagucika igihe nasinze. Ntabwo ujya kumenya rero ukuntu muri bose. Ukagenda nawe hari. Ase ubwo kuki ukoze ubwo buguzi? Isi imodoka se mwihorere bayifashe kurara ese mushuti si muri seri. Ibi byose wankoreye biri ku mutwe wawe, gura ni bosi wawe. Nawe ugiye gusigara nawe. Mwana wa mama, ikintu nagufasha, sibyo? Umva, ikintu nagufasha ni kimwe gusa, sibyo? Wenda ino modoka yisize angaragiye, tugende tubwire abandi baseriveri basibye imodoka niba ari bosi wawe. Sinakubaza ese uri seri yaguhamagaye cyangwa niwe waje witura wa mugani ngo ukora bino bintu? Mani, va mu businzi, ndakwinginze, va mu businzi. Reka ndamusinze. Va mu businzi mishu, va mu businzi, ariko mishu ndagukubita urushyi, urabizi ko ngukunda kandi uretse uva mu businzi, sibyo? Ndagukubita urushyi ngombwa. Bo mbona ndagukunda, uranyishe n'intebe no ku meza. Nyine bose baraje, nose uragenda. Arajya. Wow. Reba mishu, kanguka nawe. Ntabwo uri bujye mu modoka, tugende nta kibazo. None se urabona umuntu w'umunsi gane gute? Si inshuti yawe wenda. Inshuti yawe, nawe uri inshuti, uri bosi. Niyo mpamvu yaguhamagaye, sinjya ngo umucure. Ariko uri bosi, umucure gute se utari iki? Umucure ndamushinja. Bose njye ndamukoresha ubu. Nawe se uramwitakana mishu? Mukoresha mu biki? Waretse ubusinzi di ko bari kukwitakana. Mukoresha mu biki? Yagarutse kwishyura, maze nari mbizi ntabwo yabonye. Singi fagitire imbere yawe, zana iyo fagitire aho ngaho. Ushobora kuva imbere. Bo ngiyi bosi we, bosi Mwene wacu. Mwene wacu. Mwene wacu, mishu, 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 wewe nigende. Oya koko. Wewe na nzisho. Nsiga mu mazi abira hano waba usize, sinawundi. Ntabwo nakureka none. Ushobora kumvira mu nzira. Wabwiye mu nzira mukobwa. Ndapfuye. Hano hari Shaka uburiri niryamire. Igihugu woroshye se wakwishyuye? Wavuye mu nzira se nijoro. Ishyura nyine, wishyure umwana wawe, ni umukozi wawe. Mishu, mwihorere, umukozi wawe niba ari umwana ukugura. Mishu, mwihorere, mwihorere. Uramwihora amafaranga turayafite. Uyu mukobwa akishyura amafaranga. Mishu, n'ubundi nta nzoga nzonye. Ko wazanye hano Genda nawe. Ese ko aragenda twishyure nayo mfite n'ubu diaspora ntabwo ari njye yahaye, yayacishije kuri Ese ubundi reka ariko bose bajya bayaturya. Natwe Ndabizi, ariko yinsebya hano hantu nsebya hano nawe. Ese ubundi nta ngahe gaciro yahaye k'umubosi we? We yakihaye se? Atakihaye. We yakihaye. Yakwihaye ko niwe wamuze rero ko wamusize. Niwe wamuhamagaye. Ntabwo kumugaburira. Yamuhamagaye, nibyo yamuhamagaye, nibyo yamuhamagaye. Yamuhamagaye 30. Urategetse, uravuga ngo ntabwo niyubashye, nibye se, nibye boni njye njya niba ku buryo uyu muntu abona umuntu ngo ntihaye agaciro, nanyweye ibyo wanguriye, umbwira ngo ni mu diaspora wayohereye. Nibyo yakuguriye, sinigeze nkugurira wowe. Sinigeze nkugurira wowe. Ndakubaza ubu, ni wowe nigeze nkugurira wowe? Sinigeze nkugurira njyewe. Nakuguriye. Sinabyo unaje kuri cano yawe nta handi hantu uzwi mu ndetse byane. None wakishyuye. Wigize ubwanyu. Ese ubundi wowe uri bosi? Bose bandarika. Uyu nguyu. Njye ndi bosi yo kuba ryari. Wanze kubaho. Ndamukoresha. Nyamusiwe. Wambaye ari ukwishyura. Simbona akazi. Ijuru uzajya uyakata, ariko mbare uri kunseka hano. Basi wamufashije. Gereka ngiye ngiye no gutabara mu nge. Bareba abantu bahuruye. Wirira mani, wirira tu mwese urarira bigaruka cyangwa ubyishyure. Ubona umuntu wahamagara agatwishyurira. Tuzi kandi mpamagara. Jya muransebeje vuba. Ugomba kwishyura kuko nta muntu waje Tuzi kwishyura. tuze kanze gusa ntukongere kunzana mu buntu bw'ubugoryi nk'ubu. Muze yamamagariye, yamamagariye icyo uko ubibona. Ntabwo hano se umuntu aguhamagaye aha ngaha? Tukunda guhamagara. Nzi nongere. Izo fagitire hano ni hehe? Nishunguye mu yifata nyine yizana. Turayifata se, turayifata bituma rero twe no mu Kandi rwego ngiye guhamagara umuntu nyine atwishyuye, nta n'izi abanyamakuru. Si fanta imwe ngenda nyweye mumiriza hano bayidushyura. Wishyuye si wowe si umuguzi koko. Yire kugenda. Akibaze shabise binze pe. Yire kugenda. Fanta magana angahe? Yire kugenda. Ubu wakwishyura bino bintu byose na byindi byose ukabura fanta iyi ntabwo turayinywaho ijyana. N'undi misheka nkubwiye, sibyo? Aho kugira ngo dukomeze dushyire none abantu badushungereye, sibyo? Twiturize, nta kibazo, turebe ko tubigenza. Abantu bize muri abagore uze kuza ingano yanjye ukansebya hano bikumariye iki? Eh? Ubu ngo urafatiranye nasinze uje kunkora bino, umufatiranye nasinze uza kunahana. Ubanze munege amatwi, ibintu ni bibiri. Nshoboye amani wizeye ko ndi kugerageza, ariko ndi kugerageza, reba muri kureba, ariko basi biri. Ndahana ngo mbicaye. Ubanze munyumve hano, ibintu ni bibiri hano, sibyo? Njye nabereye kose byatangiye gute kose n'ibiki byose byari frank, dore kamera hariya. Hello. Byari iki? Ibyo ntabwo ndakira ibintu bibayeho. Byari iki? Zabanza zinywe. Ugatuma tuvuga amagambo yose ngo nahamagaye, banza ureba. Ugatuma ndira gukimbira kamera. Banza urebe nshuro mpamagaye no mu Ikibazo gusa kumuhamagara, ikibazo kirimo ni iki? Ni frank nabakoreye, nakoze kuza. Ngo niyo n'abantu bose bari kutureba. Ibyo birabareba. Ubwo se abantu bose urababwira ngo ni prank nyine, bariya abantu bose urababwira ngo ni prank, kunsebye njye nasinze urabansebye. Kameramani nta nubwo twanakireba. Ese ngo mujye gufite ibintu bya Mani birababaje, n'uruzi ukuntu ugiye umutima ukuntu wari ukunze simbise Cyangwa ibaze kumfata nasinze gutya. Dore kamera hariya wowe. Yego nayibonye mani, ariko ibaze kuba uri bosi wanjye nkabwira uyu nguyu ngo uri bosi wanjye ukansebya bingana gutya mani. Ariko ni prank, ariko ni prank, ariko ni prank. Biri seri, birambabaje. Ni prank bakorera. Ko n'inzoga zose nanyweye zinsinzi. Niyo puranka nujya unayikora iyi ngiyi yatera umuntu umutima, banza urebe zino nzoga zose. Ariko n'umuntu Ziyanga. yaranyirengeje ati ntabwo ujya mu modoka. Izina ry'Imana rifite umutima utari hamwe wese murangi. Ati ngo nujya Iyo nyira iri murangaye. Oya se. Ni 100. Hey, hey, guys, mwakoze kubana nanjye. Nanze gutangira nkora intro. Uyu muntu namuhamagaye, nabahamagaye mugenzi we, nicyo kibazo. Ikibazo cyanyu mugira. Nk'ubu ngubu bamuhamagara umujyana hehe? Ngo wabonye umuntu ugiye kukumena. Ari ikibazo umudiyasipora mbwenge agiye kumenamo, ntabwo nabwira mugenzi wanjye. Guys, mwakoze kubana nanjye. Ubutaha. Bazi ko musangira isoni. Isoni z'iki? Waba ushaka ko nayifite ndumva basi. Guys, mwakoze kubana nanjye. Bye bye. Bye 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 bye. Rukundo wamiriye sanga n'ababandi. Ndebe.